ahubwo ugiye nibintumbwira ngo nza sindi kubyumva neza mu matwi yanjye ni ngute uvuga ngo wabuze amafaranga yo gukoresha umusatsi amafaranga yo kwiyitaho se musaza wanjye nyine ko nta kintu aba yambariye nta kintu aba yakumariye ariko jya ushyira ubwana hasi wowe humuka amaso urumva kandi wemera kunyumvira umva mukashi zazikwizanira gutyo urumva kandi utanavunitse rwose se mbwira nyine ukuntu nyine nabigenza mbona umva niki inshuti zibera urumva reka nanjye kuba mbona wifuza ikintu wenda udashoboye kwikura nanjye ntabwo binshimije kandi hari ahantu haba hari amafaranga buri yakora amafaranga atimuza ibibazo byiwe byose afite ngaho se soso nyine mbwira ni igiki tugiye gucuruza se nyine ngo tubone amafaranga ariko wajya ureka kuba umwana ubu se wowe ntabwo umuntu yagucuruza akabona amafaranga reka abantu bagukeneye hano hanze aha ni benshi gucuruza genza abantu barenga nka batanu bagukeneye urumva bakwifuza baguha amafaranga kandi ibintu bikagenda neza none se soso bampa amafaranga n'abakoreye iki kujya nyine ngo ayo mafaranga bayaha mase ni umushinga se bagiye kunshyira mwene ngo bampe akazi ariko wagiye ureka kuba umwana ubundi wavuye he nawe ubwawe uri imari urumva wakuramo amafaranga nari ikindi kintu biri bushore imishinga se imishinga ni ibiki hari umushinga urenze wose ariko nawe soso umuntu yagukubitira kukwica igihe wahereye umbwira nturi kumbwira ikintu ugiye kunshoramo ngo nyine ngo gikore uwo muntu si uri kumbwira unyifuza aranyifuzaho iki arashaka ko nzajya ngikora ryari amasaha angahe umva wowe tuzi ibyo ngibyo wikwirirwa ubitekerezaho urumva wowe mbwira nimba witeguye gukora akazi tukinjire muri yo ko amafaranga ataboneka ese ako kazi utavuga ni akazi koko wowe banza umbwire gusa nimba wemeye kugakora wumva wagakora tukakinjiramo neza urebe ko amafaranga se yaburiye nyine soso wowe va muri ibyo ngibyo uca hirya no hino mbwira nyine icyo uwo mushinga ugiye kunjyanamo nyine mbiganizeho musaza wanjye ngira inama harya ke ubundi musaza wawe ni nde musaza wanjye si uramushaka kumubaza iki wowe mbwira nyine icyo kintu ushaka kumbwira nawe nyine ngende mbimusangizeho kandi nyine niba wumva ushaka gukomeza ubica hirya no hino uhaguruke rwose witahire ariko keza waba umwana waba umwana ubu ngubu urabona umusatsi wawe umeze nk'umusatsi wanjye ubu ntabwo ushaka kwitaho ngo ukoreshe umusatsi wiyiteho ugura umwenda wose ushaka kuwambara usirimuke wavuye mu bwana ariko ukareka ubutesi ukabushyira hasi iyo ugeze iwanjye ntabwo ureba ukuntu haba hameze buri kimwe cyose kiba gihagera n'ikintu njya nifuza wenda ntabiciye ku ruhande hanze hari abagabo bafite amafaranga urumva muryamana bakakwishyura none yesu mwana ko mbona bigutangaje mbese abo bagabo niba ushaka kunshoramo komeza nyine uparapara aho ngaho ugume mu mandazi mba rero soso mubwiye niba ari ibyo bintu ushaka kunshoramo ugende wirwarize nanjye ndakomeza ngumane umusatsi wanjye ikintu nyine nzankenera nzajya ngerageza nkake umusaza wanjye natakibona ntihangane ariko ntabwo ibyo bintu nabijyamo ariko kenshi musaza wari ku musaza wawe bite ubundi wanyereka musaza wawe ukwica mu mutwe urumva uwamunyereka nibura nkanamubona ubwo se gute wumva yuko umusaza ari uzajya uguha buri kimwe cyose ukeneye ariko nawe mbwiye icyo gitekerezo musaza wanjye kimenye yabifata gute ntabwo muzi ariko we dore igihe nzanamumenye soso wowe gahunda nyine imeze gute yone hari umwana nyine yari agiye kureba ariko aracyafunze umutwe narabimubwiye numva ntabwo ari kubyumva neza pe gute se atabyumva nawe rero urabyumva iyo ari ubwa mbere hari igihe uba wumva utarabyumva neza ubu ngubu niwe mwiza bo ubu ngubu utari wabininje neza ubu ngubu uba usobanutse n'undi ushaka nyine uri kumva ngomba no kumpa amafaranga agenda nitwaje kugira ngo ndebe ko nanayamwereka nibura akava ku buzima akemera ndetse amafaranga niyo wabuze ubwo we ntiwambwira ati wegeye ntiwambwira ati njye nzamukuzanira ahubwo nanayinje nzi ko bamaze no kumubwira ahubwo ntabwo musanze angahe mpita mujyana mva nkubwire rero ne aracyafunze umutwe pe ariko reka mubwiye mva ni umwana mwiza umva arasobanutse kabisa ubu ngubu rero niwe nshaka nyine kumuzana ku buryo nimba nanigana najya kumutura ku ishuri kandi tumara no guhura urumva amakarakara afite arashira n'ubundi soso ubundi sinzi ahantu amasomo yawe yagiye ubundi mbere ko nta muntu ajya gutuma ikintu ngo utinde cyangwa se kikunanire ubundi byakugendeye gute wajya ukanzanira umwana ariko
Erega umuntu yari ubwa mbere kugira ngo ikintu acyumve biragoye pe ahubwo ndagikoresha uburyo bwose nshoboye ndasubireyo mutere njuga uko byagenda kose gusa ndaza kumukuzanira ariko hari ikindi kintu nabonye ngo afite musaza we uri kumva ntabwo nta kintu nyine yakora atabwiye musaza we ashaka ko yaramuhabuye yaramubitsemo ubwoba gusa musaza we nuko ntaramumenye uramumenye nabanza ahubwo nkaca kuri musaza we nkamwigiraho ishuti kugira ngo nyine mbone ukuntu umwana mushitura ariko umusaza we ntabwo ndamumenya neza umusaza we ntabwo ari ngombwa kumucahoka wowe genda winjirire uwo mushiki we abari gusana mbese umusaza wabo ushobora gusanga bibaye ku rukandi urabona banakoresha amafaranga menshi kugira ngo ugereho cyangwa se usoza tukamubwire we nimba umwana yakunaniye wanshakira undi mwana ariko uyariyo nte byanze bikunze ugomba kukuzanira uwo mwana si byo rega aya mafaranga bari abana nzana ni bo banunga amafaranga nkoresha niho nyakura numva rero ngomba gushakisha abana nkajya nyine mbakuzanira nanjye ukaba amafaranga njye se ubazanira gusa nawe ubashyira abandi babakeneye ubu ngubu koko biriya bintu uriya mukobwa mbwiye ngo ni soso ubu nubwo nkeneye amafaranga cyane koko nabikora buse nakirengagiza inama musaza wanjye yangiriye koko nyine buro hari akantu nyine nashakaga kubabwira kameze gute se nyine hari umuntu wambwiye nyine ngo ngendamo akazi mu kabari wambuke ujye gukora mu kabari mase ubundi bibera mu kabari urabizi mase ko ari akazi ni akazi ubundi se urajya gukora amafaranga noneho byongera ari mu kabari reka gukorera ahantu habi nawe ubona kuri ahantu heza ugaragara neza kandi unaba mwiza buri se mu kabari urabona ugiye se umuntu akagusindira kansindira akagusindira nyine ugasanga arakora none se wageze nta bantu bumva mu kabari birirwa b'indaya n'ibiki byose cyangwa se baba bariho bose bageze bari se nyine ngiye nzitwararika ntabwo nzitwara ubundi ntabwo nkeneye kubyumva ubundi ni iki kibazo uzamwuruka ngo amaze kubwira si byo byose gutekereza uzajya ugiye gutekereza ugiye gukora mu kabari urumva ngo rubava ngo ni akazi ngo wenda mu nguzo yawe kontorore ujye uruteka da muntu yagusindira ntubimenye mbese ubu ngubu buro ibintu byose nzajya nkenera muzajya mubira ariko se ni ibikeneye bidasanzwe ubundi wariye ukanywa ukaba wambaye wisiga utageze ufite ubuzima bwiza iki ngiki ukeneye ni igiki urashaka ibindi bintu bigufasha kugira ngo ujye hehe cyangwa se ujyane hehe wakwicara hasi ugatuza nyamara rero buro hari ibintu nari nkeneye nyine harimo gukoresha n'umusatsi imisatsi si ujya kumaze iki imisatsi ni ibiryo uryana umwambaro wambara ni iki uyu musatsi wari natewe ni ukubereye urumva urashaka kugenda ngo ujye gukorera amafaranga byongeye mu kabari ejo umuntu uko agura icupa arisoma nawe agusoma mu mutwe arisoma agusoma mu mutwe mu kanya usanga uraguye genda wiyandarike ubwo ni bwo buzima bushaka kugushimisha aya nyine ngiye nzitwa zitwaye ibyo bice ariko ndabyanze none uzagira ahantu uzajya umusaza wawe none ukandi unategetse nta n'ubwo ndi gusaba nyine nta kibazo nabyumvise akazi ndakareka nyine bukaretse reka jya uko ujya urya dukeya ariko ubirwe urumva kandi ufate n'utuntu dushoboka hari abakobwa benshi ahangaha bananiranye ku mpamvu zigiye kwinjira mu tubari bigezo akinjiramo yinjiyemo agahinduka nk'ikiyobyabwenge hano hanze hari abantu biga bashaka abakobwa nkawe urumva ejo wasanga rero wandavuye utwaye amadabu n'ubusambanyi ibyo ntacyo byabikumariye waba uyangiriza ubuzima kandi abagabo kenshi baba bari mu tubari haba harimo abagiye kukwica akanyota ariko haba harimo n'abagiye kugira bajyanwe n'ibyo ngibyo bagiye kubihana nta kibazo nyine ndabereka ntabwo bigiye ibyo ni byiza rero ngo rero ugende ujye mu kazi haguruka niyo kuvuga ngo ugende ujye ahantu hari kugukundira oya nabwo ntabwo narenga ko nta musaza wanjye yangiriye byongeyeho soso yambwiye neza ko ari ubusambanyi ntabwo nabikora yego nyine ntabwo ari we wenyine uba ubakeneye n'abandi baba bakeneye nabo barangingiriza pe ariko wowe reka nkubwire ninjiriza amafaranga menshi cyane ku buryo udashobora no kubyumva mbese ubundi reka mbanze nkubwire si yo reka muzane mufite umukomisiyoneri reka nawe mbanze nanumve ariko nawe ikintu cya kabiri usubire ku isoko usubire ku isoko usigaye unitwara nabi usigaye ubona amafaranga menshi
Ugatuma wigarika reba nk'ubu ngo misibe yakunaniye. Oya ariko nawe urabizi iyo umuntu ari ubwa mbere kuva guhita umwinjiza mu kazi neza nawe urabizi ko bigora pe. Ako mbere ko byari byoroshye wagendeye ugahita umuzana. Ubu ni ngaruka ryari? Wowe ugaruke nimugoroba gusa uko byagenda kose urasanga umukobwa namuzi myinshi aha ngaha ngiye kubyirukana. Mva ngiye vuba rwose ni ngaruka nimugoroba. Nsanga umwana ari aha ngaha numubura ushaka undi. Ntabwo ngo wari ukamaraga nubwo yaba asa neza basa tumvugwa bamaze ikinyuma. Ntabwo ari bona niyo ariko we ntugire ikibazo. Wenda nasigiye n'urufunguzo nsanga aha ngaha. Ntunyizera se? Ntidukoranye igihe kinini. Ntabwo ubona ninjye tutari kuba byumvikanye. Ndabyumva nyine ariko humura urasanga nabikosoye. Njye reka mbanze nkubwize kuri Sosoro. Rwose Sosoro ni mu bantu bari kundakaza muri iyi minsi. Ntumva. Ako se rero ni. Rwose ko nagusabye imbabazi ko nawe byakubaho. Basi ni ukuri mbabarira pe. Rwose ikintu cyo ngusezeranije. Uragaruka hano usanga umwana namuzi. Nyine ikibazo wowe uri kuntera amasomo ngo nkwizere kandi misi uba wayishe. Nanjye ariko ntabwo ari igihe pe. Nagiyeyo umwana arananira. Yakunaniye nyuma. Ntera amasomo yanga kumufata ko numva. Aramufata byanze bikunze ugenda wasamuza na hangaha. Wowe genda nimba ari n'amafaranga agiye kuguhereza ibihumbi vene. Genda ubanze n'ukubita umwana azana noneho yaka. Ntiwumva se. Umuti urikuze. Mbanje nkubwire ke. Mbwira umbwire icyo ari koko nta hantu njye. Ibihumbi vene nabizanye kashi ubu ndabifite. Ese urabifite aho ngaho se? Gusa urumva nkubeshya. Ariko ushyira ubwana hasi ushakisha amafaranga. Ibihumbi vene ubwo navase. Uri kumva ko nuhita utangira akazi amafaranga arajya yizana gutya. None se Soso kumbwiye ngo ibihumbi ngo vene urabifite nyine ngo navanse ngo uzajya unyishyura. Niwe uzajya unyishyura cyangwa? Wowe urahitamo icyo ushaka si byo? Ushaka guhitamo bosi wawe akazajya bari kukwishyura cyangwa se ukajya umbwira njyewe nkamukwakira amafaranga nkayaguhereza. None se Soso ni iki cyaba cyiza muri ibyo? Ndumva ikintu cyaba cyiza ari uko njyewe najya nyakwishyuriza kubera ko bashobora ntabwo uramenyera akazi neza bashaka kukwambura. Njyewe ariko nta kibazo njyewe nzajya nishyuza nanjye nzajya nishyuza mbere nyine ntuzajya unyishyuriza. Nca nta kibazo ni ukuri pe. None se Soso bazajya bampa ibihumbi vene cyangwa nyine na ibihumbi vene n'avanse bazajya bampa 40. Umva nkubwire ke we nugira ikibazo wenda bitewe n'uburyo wamushimishije n'ijana ashaka kuri rwa cyangwa 200 naturi uwaza washimisha neza rwose amafaranga akaguha nta kibazo. Ariko Soso njye ndacyafite ikibazo. Ariko se ke ingingimiro ufite muri ibyo ngibyo kuko ni igihe nese umuntu aramutse atwaye inda ariko wagereka kuba umwana uzajya umwe ibinini bikurinda gusa murumva ibyo ntukaba umwana ariko ushaka amafaranga ukeneye kwitaho ugasimbuka nawe ugasa neza. None se uwo muntu uri bumpe amafaranga turahurira? Wowe nta kibazo utiye nagupangiye murahurira mu rugo iwanjye nyine ahita akujyana n'ubu ngubu yarampamagaye kuri telefone ahubwo ambwira ko yicaye mu rugo ahubwo nyine ni ukwitegura tugahita tugenda. Mbo hanyuma rero nyine ntumize veni nanjye nzibikiye. Ariko se ke ufite ikibazo cy'amafaranga njye nushaka kumbwira ngo uhe senkani ibihumbi 50 tugende ariko umva ufite inyota y'amafaranga ariko nk'umuruza yabona wumve nawe wishimye. Nyine yame tugendewe nyine nyafite ku mufuka. Oya nta kibazo rwose ka amafaranga ngira guha kubera ko ndayafite nawe. Iyo ne? Nyine nari mvuye kureba wa mwana ariko arabyemeye. Oya ikintu nicyo gikorwa cya mbere ubundi kuva twanahura unakoze. Maze na bya bihumbi veni najyanye arabyemeye arabiriye. Ahubwo nari mubwiye ko ngusize mu rugo. Ntabwo uri kunyumva neza. Nari mubwiye nyine ko ngusize mu rugo. Ahubwo nyine gerageza ubanguke ataza akakubura. Cya umva wowe ubundi iyo kuri kuvunika abantu. Nanjye ngiye kuza ntarwiyambitse urumva. Ngiye guhita nkubita nk'udukweto mpitenze. Sawa wangu. Okay. Karate. Ngwino hano. Kumva nese wambaye neza wikozeho. Usimbukiye kandi noneho utambwira. Nyine hari umwana nyine w'inshuti
yanjye bagize aniveriseri yarambwiye nyine ngende hari akantu ashaka ko mufasha. Ese ibyo bintu birimo kubambere kubayeho ahandi hantu hose wagiraga ko wajya gukunda kumbwira yesu ukaba warunganijeho nimugoroba kutigeze ubimbwira. Nyine nanjye yantunguye ntubizi se nyine ko nyine aniveriseri akenshi baba bashaka gukorera umuntu sapurayizi. Sinibyo ra ariko nta kibazo gusa nyine urumva nanjye hari ahantu ngiye nyine ngiye bituranye hari umuntu mpamagaye nyine hari umuntu ngo wabonye ahantu nyine imodoka yaguye kandi ngo hari ibyuma ari kugurisha kandi hari ako umuntu wumvishe nkeneyemo hari umuntu numvishe nyine numva avuga ngo aza yakangurira. Ubwo rero wowe nimba ugiye ujyane urufunguzo dore nimba ugiye utanakinze kandi nanjye nyine ntawe ngiye kuba mpari. Nta kibazo ndarubyara. Kanze nambara inkweto rero wowe usiga ukinze ari wowe ujyana urufunguzo kuri ubundi hari igihe wantanga hano. Ndizere ko iyo universite yawe itari buze gutinda niba universite yari yanjye. Ntabwo biri butinda. Kanze rero nshyire mu dukweto ubwo waho ubwo ugenda unakinze. Nta kibazo. Iyo ne urabangutse rwose. Nari mfite ikibazo ntabwo utanga hano ukuntu biri bwagende. None se ntabwo ari kuza kandi ndira. Umva nubwo wari kubamubwiye ko wenda n'urugero nahageze wari guhita umubwira ko warangiye si byo ko buriya bamaze kubibwira wenda bati nakwicaraga wowe ndanuta ntega ku mutundaza nukuri wubahirije amasaha ariko wari ukundi nawe akavuyo gute nawe akavuyo gute se none se wese so wari urimo umbwira ngo ve ntiyayariye ngo arare kwaka n'andi iyo fata uko yamuha ariko nawe rukasiterene mba ngira ngo mukuru none se ntabwo wibuka ukuntu wari wambwiye nagombaga rero kumukuzanira. Nta ikibazo ndaza kubibara ageze ahanga n'undi wasanga ari bihuha. Umva ntugire ikibazo wowe mu kanya umwana araba akugezeho kari icyukira abantu nakurenze nyine se urabona udakuze ndashaje urimo uragenda uva mu nzira ngo urukwavu rukuze rwabona iki rwonga abana nta niyo mpamvu nyine kugenda uzana abana mu mugero yataje bashaka amafaranga mu uyu niko bimeze nyine none se soso karande muhamagare vuba vuba aseriyo ne ndi umwara ko yanyibwiye n'ubu wajya kumva ukumva arakomanza araje urumva hano arahazi wewe wigira ikibazo mutegereze ntacyo wenda reka ndiye kuzana amagambo menshi da none se kutari kushaka ahantu nyine umutegurira ataza tunyuza mu ijisho da urumvaga n'umwana tuba tugiye kwinjiza mu gakino none se tumutera mutegurira akashi cyangwa agafata ahubwo ndumva nakumanze nyine niba ushakisha inka agafaransa cyangwa akaje kanze murebe genda nawe buriya akagura naza ke twari buriya hano mu mujyi wacu iyo ne wa mwana rero n'uyu nguyu namuzanyira iyo ne none se uraziranye ahangaha ni uwuhe mwana wagize ni verisere ahangaha nase mwebwe hano ni iyihe modoka yaguye mukurikire mva ntabwo kuri utasubira mu rugo gira vuba vuba haguruka se nase ndabasiga hano haguruka utahe ugenda ibyo ni ibiki we umuntu rero utarakora subscribe nadufashe ayikore aduhe like akore na share kandi nukuri nimukibagirwe no kuduha comment ibitekerezo byanyu yabo abantu rero bafite account ziri mu gifaransa aho handitse subscribe haba hari subone uzajya yikanda rero kuko subscribe niho dukura ubushobozi rwose n'inkunga ubu duteye niho dukura nyine ubushobozi bwo gukora andi ma video. Nkuko twabibabwiye rero dufite seri eshatu hari iyitwa iherezo ry'ikinyoma ica kuri Dollar TV Official ni filimi y'uruhererekane uzajya ureba igice kimwe ukareba ikindi ukareba ikindi wasimbukamo kimwe bikagucanga dufite n'indi yitwa Love Series so nayo ni uruhererekane muzajya muyibona byibura tuzategereza izo seri ebyiri byibura buri umwe tuyaporodinga kabiri mu cyumweru so rero dufite n'indi seri yitwa Twigane
twiganewe na ama episode ama episode buri agace kazajya kaza gafite ikintu kigisha birangire ubama yandi mayandi magambo ni filimi zirangira urumva ko ushobora kureba episode ya mbere ukareba episode ya 33 ukareba ya kabiri ukareba ya 10 ukanyuruka ushobora guhera ku ya 33 ukareba ya gatanu ukareba ya 10 ugatangira kushaka uko igitekerezo bitandukanye ku byifuzo by'abafana iyo seri rero ya twigane ifite ama episode mbese no kuvuga filimi zirangira izajya ica donc ica kuri Dollard TV 250 tuzajya tuyibaha buri munsi cyangwa se kenshi mu cyumweru nimba ushaka ko twamamariza kuri filimi zacu reba nomero kuri iyi filimi uduhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp tugukorera akazi kose ntabwo rero twabona ikintu twabashimira ariko abantu benshi bifuza nyine kuba badutera inkunga bakadufasha mu buryo cyangwa se ubundi rero icyo tugusaba nk'umufana kabisa banzure kuri telefone cyangwa screen machine yawe ureba hano ndetse subscribe nimba hakiri umuto bivuze ko utari wadu mbega nyine ya nkunga tutari twayibona kanda subscribe kandi kandi inshuro imwe iyo wayikanze kongera gukanda ubuyikuyeho so icyifuzo rero cyaje dufite dukeneye subscribe nimba utari wayikanda rwose bidufashe imana izaguha umugisha big up bye bye